amahoro y'Imana nabe kuri mwe nshuti z'umusaraba kandi nshuti za Yesu. Muraho iminsi myinshi ndagira ngo dutangire turirimba indirimbo ya 201 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Bayoboke mubyuke mwe ntore z'umwami, mufate mu maboko ko intwaro za Yesu, mu nzira yo kunesha mutuyoborwa na Yesu, tujyane na witeka aturwanirire, mu nzira yo kunesha tuyoborwa na Yesu, tujyane na witeka aturwanirira. Impanda ziravuze nimuze mwitabe, ikamba ry'ubugingo n'ingabire yanyu, nimwangwa n'ababisha mukomere murwane, mugire umwete mwinshi mutsinde Satani, nimwangwa n'ababisha mukomere murwane, mugire umwete mwinshi mutsinde Satani, mubyuke mutabare mudashidikanya, ntihagire usigara mutumbire Yesu, kandi mujye mutwara intwaro zo kwizera zizatuma munesha mugira ibyishimo, nimwangwa n'ababisha mukomere murwane, mugire umwete mwinshi mutsinde Satani, mubyuke mutabare murwane mwihwema. Ntihagire usigara mutumbire Yesu, kandi mujye mutwara intwaro zo kwizera zizatuma munesha mugire ibyishimo, mubyuke vuba vuba murwane mwihwema, mwizere izina ryera niryo muneshesha, nimuva nimuva ku rugamba mutahanye na Yesu, muzabona amahoro y'iteka mw'ijuru, nimuva nimuva ku rugamba mutahanye na Yesu, muzagira amahoro y'iteka mw'ijuru. Mana nyir'ibihe byose urera kandi urakiranuka, mu bibaho byose nta kitararemwe nawe,
nanjye ubwanjye ndi umurimo w'intoki zawe, wangenza uko ushaka. Uyu mwanya ndakwinginze ngo ubane nanjye kandi ubane n'abazanyumva bose. Uyu mwanya wa nonaha ndakwinginze cyane, wowe ujurenga amateka y'abantu, wowe ugafata amateka mashya y'abantu. Kandi iteka wowe iteka yubabariye umuntu, ntabwo urenza amagambo cyangwa ngo ugerekeho ibindi, ahubwo wowe kukuru umwami w'ukuri. Niyo mpamvu uri Kristo mwana w'Imana isumba byose, niyo mpamvu uri Kristo wanesheje, niyo mpamvu haleluya haleluya, niyo mpamvu wavuze mu ijambo ryawe ngo abisi nibatwanga. Tuzamenye ko ari wowe babanje kwanga twe bataratwanga. Kuko rero tutarabisi, tudahwanye nabo, tudasa nkabo, tutavuga nkabo, do estakinima. Niyo mpamvu tukwinginze kandi nkwinginze ngo ubane nanjye kandi ungirire neza, kandi ubane na buri wese mwami wakwakiriye ngo umubere umwami n'umukiza. Mu izina rya Yesu Kristo uzahora uri umwami kandi uzahora uganje iteka. Ibihe n'ibihe uri Kristo adokastikinima, uzahora uri umwami iteka ryose. Urakoze Yesu. Ngaho bana natwe twigishe, kandi buri wese umuhe kumva icyamugirira umumaro. Uturinde biduca intege, ahubwo uduhe gutera intambwe, gutera intambwe, kandi twikomeze ku rutare. N'ahandi hose ni umusenyi, urutare ni Kristo umwana w'Imana isumba byose. N'ahandi hose ni umusenyi, abantu barahinduka ariko wowe ntujye uhinduka, abantu baravuga bakivuguruza ariko wowe ntujya wivuguruza. Ibyo uvuga byose ni ukuri kukuru wera wa Isiraheli. Jambo ryawe riravangwa abakumenye, abakumenye wabahaye kwitwa abana b'Imana isumba byose, ariyo yatanze Kristo umwana w'Imana ngo atubere inshungu y'ubugingo bwacu. Urakoze rero bana natwe, tangirana nanjye ungirire neza muri byose mu izina rya Yesu, amen. Muraho, amahoro abe kuri mwe. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye muri iki gitondo, mbashimira abari mu rugendo nimukomere, abari mu rugendo nimukomere, kandi mwirinde gucika intege. Ndi imbere yanyu n'imbere ya Data wa twese, ariwe Kristo umwana w'Imana isumba byose. Icyamuzanye ni ugukiza no gucungura abafite abanyabyaha. Pawulo we yarabivuze aravango, nge nari uwa mbere mu banyabyaha, ariko ubu nsigaye nezerewe yuko nahawe umukiza Yesu yaje kumfira nje umunyabyaha. Nari uwa mbere mu banyabyaha, ariko ubu nsigaye nzi Kristo. Imana y'amahoro itwishimire twese. Nubwo buryo nje muri iki gitondo mbabwira ngo nimuhumure, nimukomere, kandi mukomezanye mu rugendo. Ntihazabura intambara, nitugenda duseka abantu badukomera amashyi, ntabwo tuzaba turi mu murongo, nta nubwo tuzaba tunezeza Imana, tuzaba tunezeza mu abantu, ntabwo tuzaba tunezeza Imana. Ni mwubwo buryo nabonye ibintu banyanditseho nasetse nananezerewe. Bibiliya iravangwa niba batuka bakabarenganya bababeshyera, muzishime munezerwe, kuko ingororano zanyu aha zizaba ari nyinshi mu ijuru. Njyewe rero kuko nikoreye amagi, ntabwo njya nshobora guterana amagambo n'abantu. Ariko kubera ko ubundi ukuri kugenda gake, ikinyoma kikiruka, ni nayo mpamvu rero nababwiye ngo njyewe sindi Yona wababajwe n'uruyuzi atateye, ariko nanezerewe cyane kandi nashimye Imana
data wa twese wampamagaye nabonye ibintu bavumvuzeho ngira imana nti merci merci niki cyari gikwiye bene data muri Kristo Yesu uyu muntu wavuze ibyo njyewe navuganye nawe dore ukuri nuko uyu muntu yarampamagaye aba muri Canada amaze kumpamagara ndamusengera nje maze kumusengera ndamubwira nti ufite ikibazo kitoroshye kuva mu bwana bwawe arambwira tugirana ikiganiro arambwira ati ibyo umbwiye ni ukuri arambwira ati kuva mu bwana bwanje njyewe ngira ibintu bijya biza kunsambanya nijoro nkarara nsambana nabyo nta mahoro ngira mfashe unsengere ndamusengera iminsi itatu ndangije ayo masengesho nagize ikibazo gikomeye naramuhamwandikiye ndamubwira nti ko nagize ikibazo mbese hari umuntu wanyu w'umukecuru waguye mu gihugu cya Congo arambwira ati arahari n'umugore wa sogokuru ndamubwira nti rero ufite ikibazo kitoroshye kubera ko ibintu bigutera byaturutse muri mu miryango yanyu ndangije ndamubwira nti rero ikibazo gihari n'abantu babikoherereza bari mu gihugu cya Congo kandi uwo muntu wanyu wapfuye ntabwo bamushinguye baramushingwa ariko abapfumu baramutaburuye uko niko kuri ku Imana izaca amateka uyu muntu naramubwiye nti reka nge ngende ntumpe n'amatike yawe ubwa mbere naragiye nkuramo ibya mbere arambwira ati ndi wabishobora reka nguhe tike ndamubwira nti niba bikuvuye ku mutima kubera kw'iki gihe abantu hari abantu tubona biyambitse uruhu rw'ubukristo ariko ari abakozi n'ubundi ba satani bashaka gusenya iby'imana biri mu bantu noneho nge ndamubwira nti niba wumva ku mutima wawe bikurimo ubikore dore kw'iki gihe abantu benshi bari kujya bagenda bakitwaza yuko bari mu ijambo ry'Imana ugasanga bari kugira ute bari kujya gusebya abandi sinshaka kukubera ikigusha naragiye ngera ahantu ibyo bintu byari biri ibyo bintu nabikuyeho kandi uko nabikuyeho naranabifotoye ndabimwoherereza uko niko kuri ndangije arambwira ati noneho ndabona bikomeye reka nongere nguhe tike n'ibindi bitewe n'inyandiko nasanzemo ariyo muri kusoma mukavuga ngo harimo ibitutsi biteye ubwoba bantu ba Kristo impamvu ngoresheje Kristo nuko ari we wadutsindishirije kandi akadutabara akatwitangira nta kiguzi ndashaka kubabwira aya magambo ibi byose mubona hari abantu batwihishemo bameze nk'ibyubi bubikiriye gusenya abakozi b'Imana njyewe sinigize
okipe. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo Imana yo mwijuru imenye umutima. Uyu muntu bamaze namaze no kubikuraho ibyo byose avuga. Bankubita umuhini mu kuguru kukuzira kukazira bunongo. Umuntu wahanguye ni umuntu w'umusilamu. Na waranakizwa. Ahura n'ibibazo binakomeye kubera ko yampishe. Uyu muntu rero twaravuganye, turavugana, turangije kuvugana. Noneho biba ngombwa yuko ejo bundi mwumvise ibyakavuza nduru. Elisa abisize hanze. Njyewe simurenganye. Kuko ahubwo nawakoreshwa gusenya abakozi b'Imana ataza abamukoresha baribo. Kuko biyita abakozi b'Imana ariko sibo. Sibo. None niba uyu munsi nshobora gukubitira abana kuryama. But akavuga ko yampaye miliyoni 29. Bakavuga ko njyewe ngo bamfashe njya gusambana nawe. Ari Elisa n'uyu muntu murumva bataniye he? Aba ni abakozi ahubwo b'umwijima bagambiriye gusenya ukuri mu bantu kugira ngo babajijishe babereke yuko